Yes, reka nongere nguhereze ikaze kuri YouTube channel. Ngira ngo filime noneho yabaye umuriro, umuriro, umuriro. Iki cya 19, ngira ngo ubonye uburyo, nk'uko ejo twari turi kubivugaho, Cedric abyitwayemo kigabo. Niba koko ukunda iyi filime, ukaba ukunda by'umwihariko, ukaba wakunze igikorwa Cedric yakoze kuri uyu munsi mu gice cya 19, ndagira ngo nkubwire ngo kora like ku bwa Cedric, ndetse unandike muri comment utubwire uburyo iki gice wakibonye. By'umwihariko dushimire Cedric, dushimire Cedric, kuko ejo mwari mwagomeje mwivuga ngo Cedric aze kutubabarira abyitwaremo kigabo, kuko nari nababwiye ko koko Cedric ari buze kubyitwaramo kigabo. Mubonye ko Cedric ibyo akoze ni agashya. Ntawakekaga ko Cedric ashobora gukora ibintu nk'ibi ngibi, kandi ariwe mukinnyi twabonaga mu bakinnyi bari muri iyi filime ushobora kuba yitonda. Njye noneho byandenze, nkurikije inkoni uyu musore akubise oncle we, ku buryo n'abashiki be noneho bagize impuhwe bakavuga ngo mubabarire. Ariko wabonye ko Alice, mbere yuko murumuna wabo Gihozo agira icyo avuga, Alice ari kuvuga ngo mukubite nawe yumve ibyo yakoze. Akaba aricyo kintu rero kintunguye cyane, by'umwihariko tukaba tutakeka ko Cedric ashobora gukora ibi bintu. Ese wowe urabona ibi bintu yakoze bikwiye? Ese ibi bintu yakoze urabona bigayitse? Ko njye nabonye bino bintu Cedric akoze ari uguca agasuzuguro no kwanga agasuzuguro. Ese ubundi we ibi bintu Cedric akoze urabibona ute? Ko noneho ngewe byandenze kubera inkoni akubise abantu. Jya muri comment utubwire, ese ubundi wakekaga ko Cedric ashobora kurwana gutya? Ko twabonaga muri filime ari umuntu utuje, ajya kwakira mushiki w'imbabazi yakoze amakosa, akamubwira neza, agahumuriza Gihozo, agafata Cedric neza, ariko kuri ubu ngubu akaba akubise oncle we. None nanjye nkavuga ngo Cedric ntabwo asanzwe. Ejo nibwo twari turi kuvuga ngo ese ubundi noneho Cedric ko bigenze gute gutya, araza kubyitwaramo gute? None aje akoma abantu ewana, ku buryo adatinya no gukubita oncle we. Ngira ngo aka kantu ngenda gakunze, nagafannye ku buryo buteye ubwoba, kubera uburyo Cedric yagitinze muri iyi filime, kubera uburyo akosoyemo umuntu, by'umwihariko adatinya gukosora uncle we, by'umwihariko kubera gukubita mushiki we Alice ndetse n'umukunzi we Cedric. Ikindi kintu gitangaje ni uko atazi ngo awo ari kurwanirira niwe umuhatse. Ikindi kandi cyantunguye ni uburyo Shalom ariye inkoni. Ese wakeka ko Shalom uyu musore Dani yamukubita? Ko twabonaga muri filime yarikarakashije, akigira intare, akerekana ko arenze, wakekaga ko Shalom yamukorera ibi bintu? Njyewe byandenze. Jya muri comment utwandikire, utubwire ngo, cyangwa se utubwire uko uri kubibona ndetse n'uko uri kubyumva. Ese unatubwire ngo ese igice gikurikira urabona kizaba kimeze gute, ku buryo uyu nguyu Shalom akubiswe ndetse na oncle we? Njyewe bino bintu rwose ndabona iyi filime noneho urwego igiye kugeraho, ahubwo n'umuryango wose ugiye kubizamo. By'umwihariko uburyo uyu musore yinjiye Shalom avuga ngo "Uncle wambwa we", bikamucika, akongera akavuga ibi ni ibiki murimo, agahita amubwira ngo kuri iyi nshuro noneho ngomba kukubahuka, akabisubira ati ndakubahuka. Njye nkabanza kugira ngo ari gukina, mu kanya nkumva nkabona yivuye mu rushyi, ikubita umuntu hariya n'ibigumi byinshi cyane, amubwira ngo njyewe ntanakwica. Kubera iki? Kubera mushiki we. Filime yabaye umuriro, part 19 noneho ije byose ibirangiza. Ngira ngo ejo nibwo twarebye Gihozo ari kurira, tugira agahinda, ariko noneho Cedric aje adushimisha, aje adushimisha. Episode ya none yaje ari umuriro. Ngiye ko byandenzera, reka nkubwire ngo koko niba ukunda iyi filime, kora like na subscribe kugira ngo tujye tubana no mu bindi biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Gusa nkubwira ngo ese wowe urabona iyi filime izarangira ute? Ko njyewe njano nje gukora akadocumentary kuri kano gace, ku ntangiriro honyine naharebye mpita mvuga ngo iyi filime ewana, reka nze duhite tubiganiraho muri comment, n'abantu bayirebye bakayirangiza bahite bambwira ngo ubundi iyi filime mwabonye imeze ate. Njye mbonye iyi filime ari filime iri gukundwa hano mu Rwanda, ku buryo mu minsi iri imbere iri buze kuba ari filime ishobora no kuza kuba iya mbere. Ariko mwibuka ko Inzira y'Umusaraba iri imbere. Ku bakunzi babo, mukomeze mushyiremo imbaraga. Ikindi kandi, mukomeze munakore subscribe kuri YouTube channel kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Gusa kimwe mu bintu binshimishije ni uburyo Cedric yitwaye, uru rugamba akarurwanye kigabora. Reka ngushimire twabonye muri kino kiganiro, nkubwire ngo kora subscribe kugira tujye tubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Ciao ciao. Njye twabanye ndi Isaac Sibomana, umukire w'umumiliyoneri wihinduye umukozi wo mu rugo. Filime irimo umukinankuru witwa Cedric, Gihozo, Dani, Alice, Shahom ndetse na uncle we na mushiki wa Cedric, akaba aribo bakinnyi bari muri iyi filime. Ariko filime yashyushye kurenza uko turi kubikeka. Amakuru n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye, kora subscribe kuri YouTube channel.